Muraho neza, nk'ibisanzwe nitwa Nsanzimfura Vena, nkaba mbahaye ikaze ku rubuga rwacu busyhome.com n'isoko rigari.com. Ni imbuga ebyiri. Isoko rigari.com ni urubuga dukoresha dufasha abantu kugurisha ibicuruzwa byabo ndetse no kubyamamaza, hanyuma busyhome.com ni urubuga rugurisha serivisi aho abantu babasha kugurisha ubumenyi bwabo bakareka kuba abashomeri, buri wese akabasha gukoreraho icyo yifuza cyamuhesha amafaranga kandi atagize uwabangamira. Urubuga rero rugusaba yuko ugomba kuba ufite ubwo bumenyi, ukaba warabyize ubifitiye certificate kandi ukaba uri inyangamugayo. Waba wari ugurisha serivisi ugomba kuba inyangamugayo kugira uzatange serivisi nziza usabwa, kubera ko akenshi ntabwo uba uri kumwe n'uwo uyiha kandi ku gihe cyagenwe. Ndetse nawe ugura ya serivisi ni byiza yuko uza ukamenya ko hari ibikureba birimo kuba ugomba gutanga amakuru y'ibisabwa kugira ngo ya serivisi yawe uyihabwe ku buryo bwiza, kandi ukaba witeguye no kwishyura igihe serivisi baguhaye cyangwa se waguze irangiye gukora. Urugero, niba ari website wifuje yuko bagukorera, niba ari consultance wifuje ko ngukorera n'urugero nkayikora nkayirangiza, ugomba kuba witeguye kwishyura amafaranga yose, kuko ahangaha ntabwo twishyuza ibirarane ngo kwishyuza amafaranga ngo byari ibihumbi ijana ngo bakwishyuraho magana ngahe, keretse iyo biri muri mu masezerano mwagiranye bitewe n'umubare w'amafaranga. Ariko iyo bitarimo uko wabyemeye ni uko nguko ubikora, urumva rero ko bisaba ubunyangamugayo. Uyu munsi rero ngarutse nongera kubwira abantu bafite ubu bumenyi, bafite ubwo buhanga, bize mu mashuri, mu matrainings babonye, certificates bafite mu buryo butandukanye. Mu minsi ishize twaganiriye kuri business n'izi categories zayo, tuganira no kuri consulting n'izi sub categories zayo. Uyu munsi rero ngarutse ngira ngo tuganire kuri data. Data ni nayo ni kategori nini kandi nziza, rimwe na rimwe ikenera abantu b'abahanga cyane. Reka mvugiye kuri zimwe muri sub categories zayo. Hari data dashboard, hari data cleaning, data entry, data processing, databases, data analysis, data collection, data formatting, data scraping, data analytics, data engineering, data governance and protection, data typing, data annotation, data enrichment, data management, data visualization, n'izindi zifitanye isano na data zose ziba ziri muri iyi subcategory. Shaka kuvuga rero ngo niba mu bumenyi ufite, waba warize byerekeranye n'ikoranabuhanga, waba warize ibintu bya statistike, waba warize ibintu bifitanye isano na data economist, mwese mushobora kuza mukiyandikisha kuri uru rubuga, noneho mukareba muri iyi kategori ya data, mukazaba ariho muzamupostinga ibintu byanyu. Iyi kategori ya data n'izi subkategori zayo ukareba ukavuga uti wenda njyewe ndi umwanaliste w'amadata, cyangwa se ushobora gukora data cleaning cyane cyane muri data collection imaze gukorwa, bakakora data bakazandika muri muri database, hari igihe basubiramo bagira ngo bacleaninge bitewe n'amakosa umuntu ashobora kuba yakoze ari kwandika, kugira ngo babone gutangira igikorwa cya analyse nyuma ya data entry. Urumva rero hagati aha ngaha igihe uri umuprofesiyoneri muri ibi ngibi biri aha, data entry zirakorwa cyane, ushobora guhabwa imirimo n'abakora ubushakashatsi, ugahabwa imirimo n'abantu yewe n'abanyeshuri barangiza za masters, za PhD, abo bose baguha imirimo. Ariko bazakubona hehe ryari utagaragara. Ukenewe rero kuza kwiyandikisha kuri rubuga busyhome.com, ukaza ahangaha ukareba mbere na mbere abangaba babashije kwiyandikishaho, ukareba
babigenje gute bakoresheje iyihe format hanyuma nawe ukamenya uko ubigenza warangiza ugasoma aya mabwiriza ari hano kuri urubuga ibyo birangiye noneho ukajya ngaha kuri register amara kuwakanda ukuzuzamo aya makuru bakubaza arimo akajambo kibanga email password numero ya telefone na ukawa hitamu na type ukavuga niba uri umubaya cyangwa umusela umusela ni wa wundi ugurisha skills ze ugurisha ubwo bumenyi bwe naho umubaya ni wa wundi uzaza kugura za service cyangwa se bwa bumenyi bwamaze gushyirwa hano abugure nk'ahari job atanze nk'ikiraka atanze hanyuma babashe kukimukorera uwagishyizeho hanyuma niwe ari company ukuyishyira amahangaha kugaragaza ko utari robots hanyuma akakantu kakemeza wemeza amabwiriza agenga uru rubuga hanyuma ukagira continue iyo kanze kuri continue ahangaha mu ibara ry'icyatsi kibisi iyi system yohereza message muri email yawe iyo email yawe ugomba guhita uyisura ako kanya ugasanga iyo link yoherejwe na systeme ukajya kwemeza ko bese icyo bita gukonfirma ugakora confirmation nibwo systeme ikurikogunayizinga nk'umuntu wanyawe utari robo iyo utabikoze systeme igufata nkaho yari robo yaje ikajya igakanda kuri register ikakora ayo makuru ariko ari robot cyo gihe rero nta kintu ugeraho hari bamwe bari kugira rero bakambwira ngo systeme yabananiye ngo kwiyandikisha ngo byabananiye kubera iki aramara kurangiza gushyira amakuru muri aka gatebo yarangiza yashaka kwinjira amahanga muri login bikanga kwera katabanje kujya muri email ye hari nabantu babikora babavandiriye bagamije kugira ngo gusanga shyiremo ngo email ashatse ngarebe ariko urubuga ntago rwemera ibyo bintu bimeze nk'amanyanga udashyize email usanga ukoresha nta kintu uri bugereho ntago byakunda bizere yuko mubashije kubyumva kimwe na nomero ya telefone nuko yishyiramo nayo iba verified kugira ngo ibintu byose bigende neza wagira ikibazo kugira ngo yiyandikishe azabashe gupostinga hano muri data na no muri izi kategori zindi zisigaye no muri izi kategori zindi zitandukanye yabasha kuduhamagara kuri 07788271950 maze nawe akabasha gupostingaho kuko nawe byaba biri bugaragare nk'izi ngizi muri kureba nawe niko bigaragara bityo abamusuye abasuye uru rubuga bamara kubona bahisemo ibyo yapostinze byaba ari byiza bityo bakabasha kumuha ibiraka nubarabona nk'uyu nguyu aravuga ati ni photography business plan rengibi avuga amafaranga rengibi ubungubu niyo nari mfunguye rengibi asoma amakuru yose wagiye winjizamo nibyo wifuza ko baya yagombye kuba yamenya kuba yiteguye kwishyura bya bindi navugaga kuba yiteguye gutanga amakuru yose kugira ngo icyo gikorwa wifuza kumukorera kigende neza ku gihe byose ni ngombwa ko mubimenya wagira ikibazo rero cyangwa indi nyunganizi nabibabwiye yaduhamagara kuri 07788271950 ukomeze mugira amahoro muhaye muronke ariko turifuza ko twafatanya namwe kugabanya umubare w'abashomeri baze bagaragaza icyo bashoboye abatabasha kumenya uko babyitwaramo ariko bafite ubwo bumenyi tubasha kubafasha kandi mwabona kurikirana n'ibiganiro byacu ku rubuga kuri YouTube channel ya Isoko Rigari na busyhome.com murakoze murakarama Imana ikomeze ibahe umugisha utagabanije bye bye.